iraje munini we e munini we muganyanye ireberunga urwase igitugu aka we urwa makanyuhuru rutazika muhizenga rwanzuvu yimirindi aka we rwese ntambara icikanye mitanzi hura na saka yumba twayitse umuryinzunga yikubita mu rwano urwamira rwirenze icyutira kikwizihungira mu birunga aha we izayo ziratabara ihaza imbogo gihe mbihaza impyisi mahuma haza ingagi n'inkende haza inguye n'impundi ngunzu n'ifumbere aha we nturu nyiramabihinga muganyiterwe ijambo ite twajwemo n'abahigi nturu ntwaza impamba tunyarukiri Kigali aha we kwitabariza tindanze aba bakobwa batansekera mabinga aha we nkaza mwaragurika muganyitanye igitimbiri iba mu kabwibwa imanuka amakoro yose yonera akanyarwanda impambi yishyira mu nda ikimbagira umuhanda yibona mu gataraga aha we iwabo wakikurana ingeri hatigamitse ino mu mureri hanyuranigabo irambagira ubugarura hagarara gato mu mubari ireha imvura kuri kabuye yumva iyi nkuba zesa yikubita igitimbo nitsamuye neza njyanye imigisi Kiyovu muganyira kataje ubumbogo n'uburizi hura na za tagisi Daihatsu na Mitsubishi hiyasi na irivani izama zidazitebanwa benze zibibakwaye bisinyira mubyeyi za pezo z'uruhuri aha we zose zirahigamira muganyira kataje ishoka muri nyabugogwi kukana kw'imisagara kintu bica gatoki inkorere y'ibishyimbo inkaragire y'urutoki ambiri ishyira mu nda itererana mu muhimi tuzihagaze ku biro bya orutope nisanganirwa n'amapica aha we yinkera kuyihenda itangiye kuvunyisha umukura bayibonye ati nimuyireke ndayizi n'inzovu y'imirindi umwimerere mu Rwanda mu biro yinjira idakomanzi hawe intebe irayivunita inkurahiye ishyamba ibisimba imenyereye maze ibyayi bivuga bwangu iti bambujije amahwema sinkigira amahahiro nawe ako kanya biramubabaza abonye uruguma rwayo yandikira Abagaradi ati nimwongere umurego aha we murinde nyir'ibirunga ishimirishwe kura yirenza agacucu rweza ngo rirashaye kitaha muri gahingirisha ishyamba ryose karisimbi na muhabura aha we izayo zibyinaga ziraje munini mwahanguro.